tariki ya makumyabiri na gatanu ukuboza isobanuye icyo mu mateka y'imikino itandukanye ku isi tumenye uyu munsi uyu munsi ni kuri noheri tariki ya makumyabiri na gatanu umunsi wa gatanu tariki ya makumyabiri na gatanu ukuboza bibiri na makumyabiri umunsi wa magana atatu mirongo itandatu mu minsi igize umwaka harabura iminsi itandatu ngo umwaka urangire turi ku wa gatanu wa mirongo itanu na kabiri kuva bibiri na makumyabiri atangira turi ku cyumweru cya mirongo itanu na kabiri mu byumweru bigize umwaka wa bibiri na makumyabiri uyu munsi abakirisitu bizihiza nka noheli bande bavutse ku munsi nk'uyu nguyu tomasi kaheli yavutse igihumbi kimwe magana inani mirongo itandatu na kane iyo aza kuba akiriho aba yujuje imyaka ijana mirongo itanu n'itandatu umunyamerika wahoze ayobora anatoza umupira w'amaguru akaba ariwe wabaye umutoza wa mbere w'ikipe y'igihugu ya leta zunze ubumwe za amerika y'umupira w'amaguru yitabye imana mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na mirongo kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe emmanuel okwi wavutse igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kabiri yujuje w'umugande ukina muri L er, etihadi yo mu misiri anakinira ikipe y'igihugu ya uganda emmanuel arnold okwi yanyuze mu makipe atandukanyi hano mu mugabane wa Afrika arimo sporting club villa Simba sporting club etwar Sahel yanga sporting club jos n'ikipe y'igihugu ya uganda amaze gukinira imikino mirongo 8 akaba amaze kuitsinda ibitego makumya hakaza kabuhariwe emmanuel amonike uyu wanatuje ikipe y'igihugu ya tanzania tayifa sitazi wavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi yujuje imyaka mirongo itanu umunyanyijeriya wahoze akina umupira w'amaguru aca ku mpande asatira muri barisilone n'ikipe y'igihugu ya Nigeria emmanuel amonike yanyuze mu makipe nka zamalek sporting club sporting club if se barisilone adi besete amonike yatoye nk'umukinnwi w'umwaka wa Afrika mu gihe icimewe magana cenda na anatorwa na bbc nk'umukini w'umwaka w'igihumbi ciee magana cyenda mu ikipe y'igihugu ya nigeria ayikina mikino makumyabiri n'irindwi ayitsindira ibitego icyenda mu butoza yatoje nigeria abaterengeje imyaka cumi atoza r kartum n'ikipe y'igihugu ya tanzaniya ahesheje itike'igikombe cya afurika cyabereye mu misiri mu 2017 na cumi ni bande bitabye imana ku munsi nk'uyu nguyu bibiri na cumi otman schneid umunya otrish wakinaga umukino wo kunyerera kurubura wanegukanye umudari wa zahabu wa lempike mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na kabiri yitabye umwana afite imyaka mirongo inani n'ine ibihe by'ingenzi byaranze itariki nk'iyi mu mateka y'imikino itandukanye ku isi igihumbi kimwe magana igihumbi kimwe magana inani na mirongo inani n'umunani bwa mbere mu mateka umukino wa basiketibolo wakiniwe muri stade ya Philadelphia muri feya gurawundizi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu baron doru doni kurufu muharandi wa kinagaka rutahiza ajakisa muterdamu nyuma harandi yegukanye ku nshuro ya kabiri umupira wa zahabu ahigitse dino joff wakinaga mu izamu rya juventus na wa mobile money streike gerard mula igihumbi cy'umugana cyenda mirongo icyenda na mirongo irindwi n'ikindi ballon d'oruyen kevin gagan rutagiza mu nkongi z'akinyiraga hambaga yegukanye umupira wa zabukuru inshuro ya kabiri ikurikiranya ahigitse umudage carl hanz rumenige wakinaga nka rutagisa mobile money n'imyugore ajax rundi croix igihumbi cy'umugani cyenda mirongo inani na kane ballon Michael michel Platini umufaransa wakinaga muri juventus yegukanye umupira wa zahabu uhabwa umukinnyi wahize abandi ku isi mu mupira w'amaguru ahigitse jean tugana wakinaga hagati mu kibuga muri borodona rutahisamo wa Verona Bank ekicari igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda ballon d'orotani matthews umugari w'umudage wakiniraga interi mirongo cyenda yahawe umupira wa zahabu ahigitse rutahisamo juventus salivatori shakira andi andriyas barham bakinaga muri interi mirongo ibihumbi bibiri n'umunani phil jackson yabaye umutoza wa gatatu mu mateka ya nba ubashije gutsinda imikino igihumbi ibi yabigezeho nyuma y'umukino los angeles Lakers yatozaga yari imaze gutsinda bostoni seligisi n'ubwe abanyabigwi kwiyitaho yuyu munsi ariko hagiye havugwa byinshi mu umunyanyigeria bakwiye kureka gukomeza gushakisha undi jayi jayi okocaca kuko atazaboneka adeponje ana okocaca wahoze ari kapitani w'ikipe y'igihugu ya nigeria Super supahigozi augustine akoca uzwi nka jayjayi akoca yashimangiye ko inzozi z'abanyanijeriya bahorana zo gushaka undi JJ bakwiye kuzihagarika kuko batazamubona aya magambo yasubiwemo kandi na mugenzi we bakinanye igikombe cy'isi Matthew adepoje wavuze ko hari igitutu gikabije ku bakinnyi bato mu ikipe y’igihugu gituma badatuza ngo bashyire umutima hamwe bashake umusaruro mwiza akoca y'imyaka mirongo ine n'irindwi y'amavuko yaseze kuri ruhago muri bibiri n'umunani aheruka kuvugira kuri Brand fm yirogos muri nigeria kubura ko abakinnyi bo hagati bafite ubuhanga mu ikipe y'igihugu birim wisubiza inyuma ku buryo bugaragarira bugara buri wese yagize ati dukwiye gushyigikira abakinnyi bagatera imbere mu buryo bwabo aho kubashyiraho igitutu tubita ngo ni abasimbura ba kanaka cyangwa kanaka numva ko abantu bareka ibyo guhora bategereje undi jj kuko bibangamiye abakinyi bakiri bato mu myaka yavuba ishize abakinnyi ba nigeria nka rabio ibrahim keric na kir jori obi alegisi ob bagiye babonwa ndetse bahimbwa amazina ko baje gusimbura ukoca benshi babona ko nyuma ya nigeria itigeze igira undi mukinnyi wo hagati w'ubuhanga nkawe ukoca watangiye gukinira sup igozi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu bakinana ivo Coast yaje kuba umunyanyigeria wa mbere wakinnye ibikombe by'isi bitatu igihumbi cy'umukara cyenda mirongo icyenda na kane igihumbi cy'umukara cyenda mirongo icyenda n'umunani na bibiri na kabiri uyu mugabo wakinnyi hagati mu makipe nka buritone hacit paris Saint-Germain azwi nkumwe mu bahanga bidasanzwe babayeho muri afurika y'uburengerazuba bahembwa inshuro ebyiri nka bbc african Football of the Year umukinnyi wo hagati nawe wakinye ibikombe by'isi bitatu hamwe na super Eagles yemeza ko abafana n'itangazamakuru rya nijeria bashyira igitutu ku bakiri bato uyu wujuje imyaka mirongo itanu yabwye bbc sport africa ati ntekereza ko kwita abakinyi bakiri bato amazina amazina nka uwundi messi cyangwa odij j ari kubarenganya kandi bidakwiye kuzamukira muri iryo gereranya bikabashyira ku gitutu cyane uburemere bw'ibyo bitezweho bubica mu mutwe niyo mpamvu abakinyi bamwe bananirwa gukora cyane ngo bubake izina ryabo kuko mu buryo bworoshye si, batwarwa n'ibyo itangazamakuru ribandika umugabo avuga ko mu myaka icumi ishize yabonye abakinyi benshi bafite impano ariko batabashije kugira ku rwego rwo hejuru kubera izi mpamvu adepodo ni umutoza ufite impamyabumenyi ya efa puro lisansi akanagira ubwene igihugu bwa ispanyi nyuma y'imyaka yahamaze akinira amakipe nka real maderede real sosiyete na saramanca o yabaye umukinnyi ntagereranywa muri afurika by'umwihariko muri nigeria aho yakiniye na borutoni igihe kitari gitoya akagaragaza ubuhanga buhambaye sening inosa ucumbikiwe n'inzego ni z'umutekano umutoza mukuru w'ikipe yamusanze sening inosa acumbikiwe n'urwego rwa polisi y'u rwanda kubera kurenga ku mabwiriza yo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya covid 19 inzego zitandukanye mu rwanda zikomeje gufata ingamba zikomeje gufatwa n'abanyarwanda n'abaturarwanda kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya covid 19 harimo n'iz'umutekano polisi ni mpamvu mu gukomeza gu gukaza izi ngamba polisi y'u rwanda ititeguye kureberera abarenga ku mabwiriza yo kwirinda ikwirakwiza rya covid 19 ku mugoroba wo kuri uyu ikunbwoumutoza wamusanze ari we seninginosa yafatanywe yafashwe yarengeje amasaha yo gutaha arinzaho gushaka gushyamirana n'inzego z'umutekano bimuviramo gucumbikirwa kuri station ya police mu karere ka musanze amakuru avuga ko uyu mutoza ashobora kumaramo iminsi runaka itaramenyekana ariko akazarekurwa abanje gucibwa amande nk'uko bisanzwe bigenda ku bandi barenze ku mabwiriza yo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya korona vayirasi imodoka ya seninga yaraye ku muhanda icumbi icungiwe umutekano na polisi y'u rwanda kugira ngo hatagira ibyangirikaho ni umutoza utajya wicara kuri bande tuje kugeza ubu ngubu seninga ukomeje kugenda yibazwaho na benshi seninga uyu nguyu yaje kwirukanywa mu ikipe y'igihugu nyuma y'uko yari yanyweye cyane yajya abwirwa n'umutoza mukuru mashamivensa ngo bajye mu myitozo akamubwira ko ari buzi bizaho kugeraho uyu seninginosa aza gusinda agasinda agasinda akaza kuryama bitinze yaza akaruka mu modoka bakina b'ikipe y'igihugu bari barimo biza kumuviramo kwirukanwa mu kipe y'igihugu mashami mashamivensa w'inshuti ye baniganye muri krisit ariko agakomeza kumujyana aho bagiye gutoza iyi seninga baje no kumwungiriza mu isonga aho isonga yerekezaga muri megizig yari ari kumwe na seninga inosa bizwi ko ari inshuti ye ikomeye cyane ariko byaje kwanga akazi bakamwirukanaho seninga yaje kwirukanwa muri etenzeri azira kunywa inzoga cyane biteye ubwoba kugeza ubwo nimugoroba yashyamiranaga n'inzego z'umutekano avuga yuko ari umutoza ari umutoza watoje polisi kandi atari umusiviri nka kugeza ubwo ubupoisi polisi mu bwiyewe mu mahanda ko agomba kubahiriza ibisabwa kuba yaratoje polisi ko yayitoje ahembwa kandi ari umukozi wayo atagomba kwica amabwiriza kandi ko agomba kubahiriza nk'abanyarwanda bose agakurikiza amabwiriza yashyizweho n'igihugu sening inosa ukomeje kugenda avugwaho ibintu bitandukanye aho abakinyi bamwe na bamwe bagenda bamushinja kugenda atereta abagore b'abakinnyi aho bivugwa ko muri polisi uyu mutoza sening inosa yaje gutereta umukobwa wari inshuti na mpozemizi muhamedi mpozemizi muhamedi waje kwerekeza muri Sunrise kugeza ubu ngubu kandi bijyari bizwi ko uyu mutoza aho abenshi bavuga ko uyu mutoza mu kwijandika mu bagore cyane kugenda aca ibintu aribyo bituma bigiye kwica kariyeri umutoza wazamutse mu buryo bwihuse cyane aho yavuye mu kipe y'isonga akerekeza muri kiyovu siporo atamazemo iminsi aho yasoherekeza mu busozi ajya kwiga kwiga ariko aje kugaruka ntiyongera kujya muri kiyovu siporo ahubwo yerekeza muri ikipe y'igipolisi cy'u rwanda aho naho ataje gutinda aho uyu mutoza bije kurangira asuye mu ikipe ya musanze nayo atigeze gutindamo yarayigarutsemo mu nshuro ya kabiri aho bikomeje kuvugwa ko uyu mutoza aticara hamwe aho bikomeje kwibazwa niba musanze ari bugumane nayo ni nyuma y'uko bije kumenyekana ko muri lokali hinjiyemo abakobwa binjijwemo na binjijwemo no mu rundi sovu ali bikaza kuvuga ko binjijwe muri lokali kugeza ubungubu ikipe ikaba icumbikiye abakinnyi benshi banduye korona vayirasi mu gihe ikipe ari muri lokali bikaba bivuga ko ubuyobozi bwa musanze butazihanganira gukomeza gucunga umutoza w'abakinnyi bagacunga na na gucunga Mutebi mutemberashidi na seningaba agatama kayogoje kandi bikaba bizaba bigiye kubaviramo kuba basizerwa muri ikipe nyuma yaho ikipe yamusanze ubuyobozi bwayo bushyuyemo amafaranga menshi cyane bwiteguye ko hari icyo buzagaragariza abakunzi ba bamusanga ariko aho benshi bakomeje kuvuga ati ntabwo ikipe izashobora gucunga arisova bizwi ko nawe agatama kageretseho n'abagore n'umutoza we seninga rugeretse n'inzoga n'abagore bitoroshye kandi kugeza ubungubu bikaba bikomeje kugenda abahizi aho abenshi amabwiriza ejeho yasohotse muri fedwofa avuga ko shampiyona nisubukurwa ikipe e izagisanga yararengereye ikica amabwiriza ya covid cumi n'icyenda iyo kipe izaj isezererwa uruganda rukora inzoga rwakoreye agashya Aba. Aba nyzamu abanyezamu reonel mesi yinjije igitego ibitego bose uruganda rwenga inzoga rwitwa budi wayizi rwafashije mesi kwishimira agahigo ko kuba umukino utsinze ibitego byinshi mu ikipe imwe kurusha aho byohereje icupa ry'inzoga buri munyazamu wese yinjije igitego yoneri mesi ikinira efuse barisoroni yakose agahigo ko kuba umukino wenyine utsinda ikipe imwe akinira ibitego magana atandatu mirongo ine na bine ndetse ibi bitego byatsinzwe abanyezamu ijana na mirongo itandatu batandukanye uruganda rwa budi wayizi wakoze agashya ku munsi wejo rwoherereza icupa ry'inzoga rukora buri munyezamu wese winjijwe igitego na Lionel Messi mesrihereye kuri Gianni buffon wanamugoye cyane umunyezamu wa atletico madrid witwa jan Oblak nawe ari mubahawe iri cupa ry'inzoga kimwe na kep alzabaraga wanaryishimiye akifotozarifashe igitego cya in Messi yagitsinda ikipe ya varidorido mu mukino shampiyona fc Barcelona barcelone mu bitego bitatu iki gitego yagitsinze ku munota wa mirongo itandatu na gatanu w'umupira mwiza yari ahawe n'agatsinsino naga n'umwana muto witwa pedrick arangije ateresha ikirenge cy'ibumoso umupira urukira mu rushundura mesi wari usangiye agahigo na Pere we watsindiye santosi ibitego magana atandatu mirongo ine na bitatu yahise amurengaho gusa uyu munyaburezi aracyafite agahigo gakomeye ko gutsindira ibitego ijana igihumbi magana abiri mirongo inani na bitatu mu mateka y'umukinnyi ku wa gatandatu w'iki cyumweru gishize Pere wari ufite agahigo k'umukinnyi watsinze ibitego byinshi mu ikipe imwe yatsindiye mesi amushimye ko nawe yabigezeho ati iyo umutima wawe wuzuye urukundo biragora guhindura inzira yawe kimwe nawe nzi neza ko bimeze urukundurwa rwo kwambara umwenda umwe buri munsi kimwe nawe nzi neza ko nta gisa no kugira aho wita mu rugo ndagushimiye kubw'agahigo wakoze leonel mesi ariko ikiruta byose ku kubyo wakoze byose muri efuse barisiloni inkuru nk'iyawe yo gukunda ikipe imwe igihe kirekire izabaho gake mu mupira w'amaguru ndagufana cyane leonel mesi